reka nkwifuriza amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV, ngushimire ko wakoze subscribe nk'uko utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Aka kanya tuje kukugezaho ubusobanuro bw'izina Violette cyangwa Violetta. Violetta, izina rikomoka mu Kilatini ku izina Viola, rihabwa umwana w'umukobwa aho risobanura ubwoko bw'ururabo. Violetta rero ni umuntu w'umusirimu cyane cyane kubera yuko ajyana n'ibigezweho, umubereho isanzwe byose, ibigezweho byose wabibariza kuri we. Violetta kandi akunda ibintu byiza cyane ndetse n'udushya, ndetse agendana n'igihe. Ibintu bya karande cyangwa imwe bya gakondo ngo ntago abikunda na gato, yaba ari umuntu ujyana n'ibigezweho. Violetta kandi ni umuntu usabana ku rwego rushimishije, akanashimishwa no guhorana n'abandi, akanishimana nabo. Violetta kandi akunda ibigezweho hamwe n'uko yitwara, bigatuma abo bahorana bamwishimira cyane kandi bakamwiyumvamo. Violetta kandi akunda gutembera, yumva ko kugera ku bukire bitavuga ko wakwiyima ibyo ushaka cyangwa ngo ube umunyabugugu. Mbese ararekura kandi amafaranga ye akayakoresha uko abyumva. Violetta kandi ahorana ibitekerezo byiza ariko abishyira mu bikorwa. Akunda abantu bamwitaho, mbese bamufata bidasanzwe, bakamuganiriza amagambo y'urukundo, bakanabimwereka. Violetta akunze kwiga ibintu bituma agaragaza impano yifitemo, nko gushushanya, kuba umuhanzi, gucuranga, gukina ikinamico, kimwe no kuba umunyamakuru. Dushoje dusuhuza abantu bose bitwa ba Violetta. Tugushimira dukomeje kubana ku Mvano TV. Nawe niba hari izina wifuza ko twagusobanurira, wabicisha munsi y'inkuru mu mwanya wagenewe gucamo ibitekerezo. Azagusubiza twifashishije ubushakashatsi bwimbitse. Niba utarakora subscribe, kanda kuri buto y'umutuku byanditseho, ukurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera kanakurikira. Ibindi byose tuzakora ubutaha bizakugeraho ku gihe. Turabashimiye.